Irago ahise warumbwiye uti umusore umugabo wawe umutware wawe mwakundanye imyaka 2. Ese iyo myaka 2 yashize utaramusura nibyo warumbwira? Imyaka 2 yashize ntaramusura wenda ndi njyenyine. Yego. Ngerageza kugera iwe nahageze ndi kumwe na mukuru wanjye. Yego. Ariko umva ko niba twari babiri nta kibazo. Yego. Ibyo byo numvaga nta kibazo biteye. Kandi nabwo ntabwo yari gahunda nari nateguye. Ibyo byari bikiri mu bintu by'itereta ntaranafata n'umwanzuro nkumva yuko dufite gahunda ifatika. Yego. Ariko ubaho ntihaba harimo akantu ko kutamwizera umuntu mumaranye imyaka 2 ntabwo agakwiye kuba umwizera ku buryo utawajya no kumusura uri wenyine. Iriya myaka 2 ntabwo icyo gihe njyayo, ntabwo ndi kuvuga ko twayimaranye mu gihe cyo gushakana. Ibyo byagiye bicamo hagati, ntabwo byagiye bicamo mu myaka 2, urumva ko hagiye habamo igihe cyo gufiansanya mu yego. Okay. Ubwo rero abakobwa tubara murabe byumva abakobwa badukurikiye ntabwo ari kwa kundi umenyana n'umusore mu cyumweru kimwe mu kindi ukajya umusore akaza gufata irembo. Hari ibintu byaje by'iki gihe byo ko umukobwa amenyana n'umusore umusore nyuma y'icyumweru akaza gufata irembo. Biriya tubihuje n'umuco nibyo? Biriya ntabwo ari byo. Umuntu muzabana igihe kirekire ntabwo wakabaye uhutiraho. Birasaba kwiga. Birasaba gukora nk'amaneko. Ukabanza ufata igihe kinini cyo kuneka uburyo imyifatire ameze ate, ese tuzashobokana, ese bimeze gute, mbese ibyo ukunda n'ibyo wanga ukabimenya muri kiriya gihe, aho kugira ngo ejo muzashwane kandi ari byo wari warahisemo ko muzabana akaramata. B'iki gihe rero baravuga ngo iyo bitinze birapfa, ngo kwa kundi umusore mushobora kumarana imyaka 10 arimo kuryarya yabona maze kuguhaga ibyo aguhazeho akakujugunya. Ati ngewe abo twaganira ngira ati ngewe nahitamo ko nyuma y'icyo cyumweru afata irembo bikava mu nzira aho kugira ngo tumarane imyaka 10 ambonera ubusa hanyuma zanjugunye. Urabyumva uti? Iyo bitinze birapfa. Ntabwo nanone uvuze ngo iyo bitinze birapfa uba wirengagije umugani uvuga ngo iyitonze ikama ishashi cyangwa se yihuse ibyara igihumye. Ibyo rero iyo wihuse nyine byanze bikunze bishobora kubyara igihumye. Yashashi kugira ngo bizakamwe neza ntibyemere. Numva ari byo naha agaciro gusumba ngo ibitinze birapfa. Banza witegereze, nanone kwitegereza si imyaka 10, ariko icyo nemera cyo umuntu ubifatiye umwanya kugira ngo umenye umuntu, cyangwa se ho gaceya wenda n'imbere ntiwamumenya, ariko kugira ngo umenye imico y'umuntu, tuvuge nk'uriya muntu niba ari umusinzi, niba ari umusambanyi, niba agenda mu kigare, niba ari umuntu utubaha ababyeyi, niba ari umuntu ukunda abakobwa barenze 5, ibyo byose ni ibintu wakabaye umenya. Niba ari umuntu ugira isuku, uyu munsi mushaka guhura, ejo ugasanga wenda birahindutse. Ibyo byose rero uba ugomba kubanza ukabicunga, ntabwo rero wabicungira icyumweru. Ariko ashobora no kugerageza muri ya myaka 2 se cyangwa 3 akakugendera neza, ariko akaguhisha ikintu akazakikwereka mwarangije kubana. Ntibishoboka se? Birashoboka, ariko ibyo aguhishe muri icyo gihe byaba ari byo bike gusumba uko birashoboka ko nyine
yaguhisha bike yahita ibindi uba ubyibonera. Ibyo tureba niba tuvuge nk'umukobwa, niba umuzi neza yuko ushobora kubona umukobwa uyu munsi yiteye agafondete yimakiye uburyo bwose yambaye neza, ariko ni na ngombwa ko umureba atimakiye, sibyo? Hari akantu nigeze nabona ku mbuga nkoranyambaga ukuntu umusore yashatse umukobwa yimakiye asa neza cyane, noneho bageze mu gihe cyo bamaze gukora mariage, umugabo yaje gusanga isura yakunze asanga si kubera yamubonaga mu birungo gusa. Bivuga ngo birasaba ko ubanza ukitegereza. Wa mugabo yaramubwiye ati ngewe ubona akunze n'uyu, amwereka ifoto iyo yakoreshaga cyangwa igihe babaga bari kumwe, noneho ayimweretse abona koko akabona aba bantu baratandukanye. Bivuga ngo rero no kurambagiza no kwitonda, ukamenya umuntu, ukareba imico, ukareba koko iyo sura wakunze se koko niyo. Umugore mwiza bamureba ubundi yari mu kazi. Umugore mwiza bamureba iyo ari mu kazi. Igihe umugore uzamusanga yacupiye, isura afite yagiye mu kazi, ari mu guteka, ari mu gikoni, niba yenda cyangwa se abyutse, haravuga ngo umugore mwiza umureba abyutse, nibwo aba afite ubwiza bwe karemano. Hanyuma rero ugize gutya, akabazo k'amatsiko kivanzemo, ugize gutya umugore uzanye umudamu, bavuze ko burya iyo ukomyeretse icyo koma n'ingasire, twavuze ku bakobwa biga ku basore cyane, ariko abasore nabo ntabwo twabirengagiza ngo tuvuge ngo barabangamiwe. Ugize gutya uzanye umukobwa, waramugenzuye, cya gihe wambwiye cyabayeho, ariko umugejeje mu rugo usanga ibyo wari umwizeyeho si byo ubonye. Wazanye umukobwa wenda ntimakiya byose yarabikweretse, ariko ugeze aho ubona umukobwa wenda n'urugero aramagasinda. Ubwo ikibazo tuzagishyire ku warebye, tuzagishyire ku iyoberanye. Ntabwo ari kenshi cyane ushobora kurambagiza umuntu imico wamukundiye ngo azaze yarayihimbiye cyane, niko gakeya cyane. Pourcentage z'abo bantu bahinduka ni bakeya, ko ntabwo ushaka kuzana umukobwa nyine niho imico kiberaho kurambagiza. Niba umukobwa utazi ko aba mu kabari, ntabwo yaza ngo uwo munsi cyangwa se igihe runaka azajye mu kabari. Byo niko mbibona. Impamvu nari mbibajije, ubwo warumbwiye ikintu cyo kumenyana, kandi nibyo ni byiza kumenyana, hariya mukamenya ese ni ibiki bishimisha mugenzi wanjye, ni ibiki bitamushimisha. Icyo gihe ni cyiza, ariko bya bindi byose birabaye, ariko wenda umuntu yize ingeso nyuma ari uko ageze mu rugo. Ese igihe cyo kubimanaginga ibyo umuntu yamuta, habaho kudevorusa, cyangwa se wabyihanganira nk'uko wakwihanganira n'ubundi na za ngeso wamubonanye hakiri kare? Icyo mbona, iyo umugabo n'umugore bashakanye, ahanini burya aba ari ishuri batangiye. Ishuri rinakomeye cyane. Uriya mugore cyangwa uriya mugabo kugira ngo agende ahinduka, hari ibimuhindura. Niba warabirambagije mbere, ufite ukuri yuko ibyo warambagije koko byari ukuri bigahinduka nyuma, bivuga ngo hari impamvu igenda ibitera. Impamvu iba yabiteye niyo winjiramo, naho ubundi biramutse ari ukwiyoberanya, biba duhita bitugarura kuri byarambagiza bitagenze neza. Ubwo nyine ntabwo wafashe umwanya wo kwiga iryo rambagiza neza ngo rigendemo neza. Kuko warigenzemo neza ntacyo bagwirije. Tugeze mu rugo rero, ubwo igihe cyo kurambagiza twakivuyeho, niyo mpamvu dutangiye kwinjira no mu ngo.
wa mukobwa wawe wagiriye inama uko yitwararika, noneho tugeze igihe yageze mu rugo rwe. ngira ngo hari ikintu cy'amadivorce kimaze ejo bundi nubwo narimo ndeba ibyegeranyo bakavuga bati divorce zabaye mu mwaka wa 2019 zikubye inshuro zirenga enye izabaye muri 2018. ubwo babaga bari gufata umwaka wose urangiye, uyu wo ntiwe tuba tuwubara utararangira. ubona divorce ziri guterwa n'iki? ko abantu wabigishije inama bakiri gufiyansanya, noneho bageze mu rugo bidateye kabiri divorce. Biraterwa n'iki? icyo mbona nyine hari ibintu byinshi bishobora gutera divorce, ariko kimwe mbona kiri ku isonga muri iki gihe, ibintu bijyanye n'imirambagirize itabanza kwigwaho neza. icyo kiri ku rwego rwa mbere mu bitera divorce. ikindi cya kabiri hazamo ikintu kijyanye n'ubundi n'ubushobozi. ubushobozi busigaye buri gutuma ingo zisenyuka. umugore ufite winjiza udufaranga dukeya, umugore ashaka gukoresha amafaranga menshi kandi kuyinjiza ari ikibazo. noneho n'umugabo nabo muri iki gihe nabo basohoka bagenda ngo hari abagore bazi gukora, ugasanga nta peti bafitiye abagore babo. icyo turaza kuza wari ugikomojeho, ariko twari tubifite mu iterambere. iki kiganiro cyacu cyari umuco n'iterambere n'urubyiruko ruri kubyiruka. iterambere mu kanya turigereho. hari ibibazo byinshi bifite ku iterambere, harimo n'aho wari ugiye kwinjirira, ariko reka twongere twigarukire ku muco, turebeho utubazo dukeya, ubundi tujye ku iterambere. umuco rero, bashiki bacu turagumya tubapuwenteho, ntibaze kudutera amabuye, kuko n'igihe cy'abasore ngira ngo ntikizabaho, nabo turebe ibyabo. umukobwa avuye mu rugo ariko agiye mu kigare. ibintu ubwo ndashaka kuvuga ku bintu bya pasi. sinzi niba ibintu bya pasi ubyumva. kwa kundi umukobwa umwe ashobora kurangira mugenzi we, umusore wa wundi bamarana igihe gitoya. njyewe iyo mbibonye mbona nabyo harimo ikibazo. umukobwa mugenzi wawe muri mu kigero kimwe yakurangira umugabo. yego, bibaho cyane, ahubwo biriya bivuze ngo pasi ntacyo zitwaye. ni uko uyivuga gutyo mu gifaransa cyangwa se mu rundi rurimi, ariko ni uburanga. biriya ni uburanga, bishobora kuzamo uburanga bwiza cyangwa uburanga bubi burimo ubukomisiyoneri, cyangwa se bukaba burimo uburanga bwa kera bwahozeho bw'umuco nyarwanda. njyewe nshobora kuba ngana ntya umuhungu bitewe n'uko ambona ibitekerezo ambona, agahita atekereza yuko abo ngendana nabo bafite ibitekerezo nk'ibyanjye. uko nkora cyangwa inshuti zanjye, cyane cyane nkanjye njya mpura n'urubyiruko rwinshi cyane rukunda kunsaba ngo ese wazamfasha ukandangira umugore mu myaka mfite ingana gutya. ahera ngo uyu muntu hari aho yivanye ashingiye ku mibereho yanjye, hari aho yivanye, hari aho ageze, hari uko mubona aramutse afite nk'undi muntu bafite ibitekerezo biri kumwe, cyangwa se abantu bagendana. burya umuntu w'umunyabwenge ntagendana n'injiji, nta mwanya yabibonera. umuntu urashaka kukurangisha atari ukuri umukecuru. ubundi kwanza uburanga ntabwo akaba urangisha umuntu umaze gusaza. arasaza asazi gukora analize y'uwo muntu. ririya wari ushatse kuvuga bya pase ni uburanga kuba nziza cyangwa ikaba mbi. nk'uko na kera umuranga yashoboraga kukurangira umugore mwiza, cyangwa se umugabo mwiza, cyangwa se umugabo mubi, cyangwa se umugore mubi. ariko kuri iki gihe waruvuze uti nk'ubu hari umusore cyangwa se wambwiye, ni umusore wakubwiye ati wazancakiye. abasore benshi
bajya bakunda kubimbwira barenze nka 4 ariko jewe maze nko gushyingira abakobwa 2. ntabwo se ubwo sinzi wenda ntabwo twigeze tuvuga n'akazi kawe ntabwo kwaba uko babona n'ubundi usanga ufite akazi keza ndabihamya kuko ufite akazi keza wenda nubwo wenda tutakavugiye hano ariko nzi ko uri mu bantu bafite akazi keza muri uyu mujyi ibyo ndabihamya ntabwo ntekereza ko babivuga bitewe n'akazi ntabwo byaba babiterwa n'akazi bati uriya muntu nandangira umugore azandangira umugore ukize oya icyo babivugira nasanze ahanini wenda tuvuge n'ubwo bambaza abo hanze ariko bakunda kumbaza se nta murumuna wawe ufite yego kubera iki uyu munsi by'akazi kanjye nkora ndi umukozi wa leta yego ariko ako nkora nkakora neza nagera no mu byanjye umwanya mfite mu byazo umusaruro niba mbonye mvuye igihe wenda ndi mu kazi kanjye mba ndi umusirimu iyo ngeze mu rugo ndanyifata isuka nkajya guhinga naba nyivuyemo nkafata igare ryanjye nkajya muri siporo nabonye ukunda no gukora siporo y'igare naba nyivuyemo akabona ibintu byose ndabigenza neza naba ndi gukoresha abakozi akabona mfashe ibintu ndakoze ndafata isuka nkabahereza akavuga ati ariko ndamutse ngize amahirwe nkabona nk'umugore wenda ufite ibitekerezo nk'ibyo mfite wazamunshakira iyo pase rero yakubwiye gutyo uhita unyarutsa amaso muri ba bantu ubona nawe ukamureba ariko kuko hari nk'abantu muba mubana isaha ku isaha ukabona ati uyu mukobwa ashobora arubaha azi gukora afite isuku ubundi iyo urambagiza ibintu impande zose uzikomozaho ukavuga ati mu iterambere yarigiramo uruhare ni umugore utakoze isoni mu bandi utatuma ugira peti yo kujya hanze kubera wenda ikibazo cy'umwanda ni umugore ushoboye kuzamura urugo ni n'umugore ususurutsa urugo mbere reka mpite nkumbaza cya kibazo cyanjye twihuta kuko hari ukuntu hise ubinzanamo reka mbariza abasore badukurikiye ndi hano ndi mu mwanya wo kubabariza kugira ngo ntabwo natuma shangazi aducika atagiriye inama abasore kuko ibi bintu biragaragaza ko ubifitemo experience ubifitemo ubunararibonye ngira ngo abasore badukurikiye ndagira ngo ubagire inama ni ibihe bintu bitatu umusore uri hariya ashobora kugenderaho arambagiza umukobwa nubwo wenda atari kwa kundi ashobora kuba yakwihishamo ariko se ni ibihe bintu bitatu byibuze umusore ashobora kugenderaho akavuga ati ibi bintu mbibonye ku mukobwa naba ntomboye umugore mwiza yego urakoze cyane kumbaza icyo kibazo cyiza ikibazo gifite umumaro abasore